nukuvuga ngo n'umwanya mwiza wo kugaragaza ibyo dukora. Umuhuza Jarike n'umuyobozi wa kampani yitwa Muza Design. Iyi kampani yiganjemo aburubyiruko bakora ibikoresho bitandukanye birimo inkweto, ibikapu, imikandara, amakofi n'ibindi. N'umwe mu bandi benshi bitabiriye imurikabikorwa ryateguwe n'akarere ka Kicukiro ryasojwe kuri uyu wa gatanu tariki ya 10/2022. Uyu musore avuga ko yari umwanya mwiza kuri bo mu kugaragaza ibyo bakora mu guteza imbere igihugu. Ni umwanya mwiza wo kwereka abandi bantu ko urubyiruko hari icyo rushoboye, hari ibintu rwakora kandi bakabishima bikagurwa bikabafasha kwiteza imbere, tugateza imbere n'igihugu cyacu. Umuyobozi ushinzwe ibikorwa wa karere ka Kicukiro Umutesi Solange ashimira uruhare rw'abafatanya bikorwa mu iterambere ry'aka karere, kandi ngo bazakomeza no kurebera hamwe aho bitaragenda neza kugira ngo bahazamure kurushaho. Iyo turebye muri buri nkingi usanga tuba dufitemo umusaruro ushimishije. Tugiye nko kwigwingira ubufatanya n'abafatanya bikorwa bacu wa karere ka Kicukiro niko kambere gafite imibare iri hasi. Turebye no kwirembo, akarere ka Kicukiro gakomeje kuba kambere mu mitangire ya serivisi nyuze kwirembo, gusa ntibidukuraho gukomeza no kureba naho bitaragenda neza kugira ngo dufatanye nabo, kuko n'amaboko ubuyobozi tuba dufite naho tuhazamure bituma byacu bikomeze bibe byiza hose. Minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo Rwanyindo Fanfan nawe wari witabiriye iri murikabikorwa by'umwihariko nk'imboni y'akarere ka Kicukiro muri guverinema, yashimye uruhare rw'abafatanya bikorwa baka karere mu guteza imbere umurimo. Batugaragarije ibyo abafatanya bikorwa bakora, kandi twabonye ko ari ibintu byiza bigaragara ko bashije kugira icyo bakora, kwihangira imirimo. Arabakora ibintu bijyanye na n'inkweto, arabakora n'ibindi bintu byinshi by'imyenda n'ibindi bitandukanye. Byose byakozwe n'abantu bikorera, ariko byose bigaragaza ko muri izo gahunda zo kwihangira imirimo urabona ko bishobora guteza imbere umurimo. Imurikabikorwa Open Day mu karere ka Kicukiro ni igikorwa ngarukamwaka. Iri ry'uyu mwaka ryari rifite insanganyamatsiko igira iti umufatanyabikorwa ku ruhembe rwa serivisi inoze. Ryari rigizwe n'ibikorwa bitandukanye byatangiye kuva tariki 6/6 birimo gusura abafatanyabikorwa bareba ibyo bakora, ari nako banajya inama ku byakongerwamo kugira ngo basubize ibibazo umuturage afite. Mu kuri soza hashimwe uruhare rwa buri mufatanyabikorwa mu iterambere ry'aka karere, ndetse hanahembwa imidugudu ibiri yahize iyindi mu bikorwa binyuranye by'iterambere, aho buri umwe wahawe miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda. Inosa Habumugisha, Radio Salus mu karere ka Kicukiro.